ikaze kandi kuri cano nishimiye kubagira uyu munsi niba ari bwo bwa mbere uje kuri cano yacu ntiwibagirwe kusubscribinga ku likinga ku sharinga video y'uyu munsi kandi ndabashimira cyane tubanje kugera ku 10,000 by'abantu n'ukuri mushyira umunezero wanjye buri munsi mu maso yanjye iyo mbonye mukurikirana ibiganiro mbagezaho akenshi biranshimisha cyane thank you so much guys uyu munsi rero ntabatindiye ndagira ngo mbereke ibintu abasore mu byukuri bakoresha kugira ngo bakurure abakobwa abakobwa rero bakururwa n'ibintu byinshi cyane iyo barebye umuhungu ku nshuro ya mbere ibi bintu rero ngiye kubabwira mu byukuri iyo babibonye akenshi ni ikintu gituma bagumana n'uwo musore kubera yuko muri kamere y'abakobwa muri kamere y'abadamu mu byukuri iyo babonye iyi liste y'ibi bintu ngiye kubabwira ntakabuza bagumana n'uwo muntu kuko nibyo bintu bibashimisha so muri ibyo bintu rero ndashaka kugira ngo mbabwire mu byukuri niba utabifite wakora uko ushoboye kose ukabigeraho mbere yuko ujya gukururwa n'umukobwa so niba hari ibindi uzi bishobora kuba bikurura abakobwa ntiwibagirwe kubitusangiza aho hasi muri comment kugira ngo n'abandi bagire icyo bamenya ibyo bintu rero nibihe ntabatsindi ikintu cyambere umusore iyo tumurebye ikintu cyambere ni amaso yacu niyo ya mbere abareba iyo dukubitanye amaso tukareba ari wa muhungu utirengagiza ari wa muhungu uhita ukureba nawe back ari iyo kubitana amaso n'umusore akenshi ugasanga agahanga ke mu byukuri karagaragara nkaho ari serie cyane ku buryo amaso ye aba akarishye kugira ngo umugumye unanamureba akenshi ugasanga turebye iruhande kugira ngo iryo jisho ntiridukange so umuhungu ufite ijisho ryoroshye ku buryo niba wicaye reka tuvuge mu ishuri cyangwa se wicaye muri bare cyangwa se wicaye mu rusengero ukareba umuhungu uko umukubise w'ijisho ntakakureba back so ni ikintu kidukurura cyane kuko tuba tubona yuko mu byukuri focusinze movement y'amaso yacu nicyo dushaka kugira ngo tugereho so indoro yawe uburyo ureba umukobwa akenshi ni ikintu kimwe gishobora kuba gikurura abakobwa so gira face yawe ibe simple apana kuba iri serie cyane kuko akenshi iyo tubibonye biri serie akenshi biradukanga cyane bigatuma duhunga tukavuga turi ya muntu nani mpamvu yo kumuvugisha so isura yawe igomba kuba toujours ikeye ifite umunezero muri wowe ikintu cya kabiri nshaka kuvuga hano ni umuhungu ufite confidence akenshi iyo tubonye bad language y'umuhungu uburyo yitwararika imbere yacu akenshi aho ngaho niho tuvuga tuti ese uyu muntu ni uwo kubana nawe cyangwa se nta kigenda so uburyo wigaragaza muri makeya iyo ubonye umukobwa ku nshuro ya mbere ushobora guhita ugira ubwoba c'est normal ko ureba umuntu ukumva koko mu by'ukuri aguteye ubwoba yuko atera intambwe ukamwegera ariko twebwe iyo dusoma akenshi tureba bad language yawe uburyo ubyitwaramo niba uhise ugira ubwoba utangiye kubira ibyuya akenshi turavuga tuti uyu muntu ko mbona mu by'ukuri agize ubwoba ese uyu muntu azabasha kundefanda nimba n'umugore we cyangwa ningira ikibazo uyu muntu mu by'ukuri ndabona nta kigenda so mu by'ukuri iyo udafite confidence muri wowe akenshi abakobwa ntago bakwegera so mu bintu bidukurura cyane bikurura abakobwa cyangwa abadamu niyo tubonye yuko umusore afite confidence muri we so akabigaragaza inyuma cyane mu myitwarire ye mu mvugo ye mu byo akora tukabona yuko kabisa ari we uri king imbere yacu nibyo bidushimisha kandi nibyo bituma dukururuka cyane tukabegera namwe c'est normal kandi kugira ubwoba mu byukuri iyo ugize ubwoba muri iyo bad language ubugaragara aho kugira ngo ubone losing umukobwa wari wahisemo cyangwa umudamu ni byiza ko wakwitonda ukahumeka ukivana mu bwoba kugira ngo nicyo ugiye kuvuga ntikivugwe mu mvugo isa nkaho ufite ubwoba so control yourself before you say anything abakobwa bakunda umuhungu usetsa ntabwo bakunda umuntu uri serie cyane iyo babonye umuhungu usetsa mu byukuri ni ikintu kibakurura mu byukuri iyo tukurebye wicaye mu bandi uri
kutera amablage. So ni ibintu ubona yuko bidukurura cyane kubera yuko tuba dutekereza tuti uyu muntu uburyo ari funny ejo cyangwa ejo bundi nitubana ntago nzaba ndi umuntu usa nkaho nshecetse mu nzu. Iyo tubonye udusetsa ya uwo muntu turamufata cyane kuko tuba dushaka umuntu uduha fan uzana amajokes iruhande uzana ibintu bitandukanye kugira ngo tube happy kuko abakobwa dukunda ibintu bitunezeza cyane. Abakobwa kandi bishimira umuhungu ugira ikiganiro kitarangira. Ndavuga iyo mwatangiranye bwa mbere muri makeya murahuye uramwandikiye ntago giye ngumare ibyumweru bibiri cyangwa se umare iminsi itanu utongiye kubaza uti wiriwe gutumeze gute. So ibyo ni ibintu bishobora kuba byakurura abakobwa iyo babonye ko hari umuhungu ugumya kukomeza kuba in touch cyangwa se ugumya kugukomeza aganiriza uwo mukobwa icyo kiganiro ntikirangire. So ni ibintu bidukurura umubaza uti wiriwe gute, beautiful umeze gute, wari iki kazi kameze gute. So ibintu nk'ibyo ngibyo iyo babibonye kenshi urimo urabibabwira buri munsi ni ibintu bibakurura kandi bikabereka yuko koko uri umuntu uri importa cyane mu buzima bwabo. So iyo uzi gukora utwo tuntu uko ntuvuza uko nguko akenshi nta mukobwa wakwanga kugira ngo mubane. Abakobwa kandi bakunda umuhungu utari nyamwigendaho. Iyo utari nyamwigendaho uri umuntu uri sociable ugendana n'abantu usabana n'abandi ni ibintu bimutera ishema muri we kuko bavuga ati uyu ejo cyangwa ejo bundi ni ngendana nawe ntakabuza nanjye nzabona inshuti nanjye nzabona umuryango ntago nshaka umuntu twicarana gusa mu rugo tubana nta kintu kimwe turi gukora. So iyo abonye kuri sociable uganiriza abandi akabona yuko ugirana urugwiro biramunezeza cyane akavuga ati uyu ni we nshobora kubana nawe aho kugira ngo ngende mbane n'umuntu ibintu byose ni nyamwigendaho ntashaka kubana n'abandi bantu. So iyo uri sociable ya umukobwa ni ikintu kimukurura cyane kigashaka kugira ngo mubane nawe kubera iyo myifatire uba uri kugaragaza iruhande rwe. Abakobwa bakunda umuhungu wambara neza. Iyo wambara neza aha ndavuga buri muntu wese abafite style ye yambara kumva koko araberewe. Ikintu cya mbere umukobwa kurebaho areba uburyo wambaye. Ese uri umuntu wiyitaho? Ese imyambaro yawe ejo cyangwa ejo bundi uri umuntu wishugurukira ushobora kugenda ukagura imyenda? Iyo umukobwa abona yuko wiyitayeho wambara neza ukambara imyenda kabisa imunyuze akenshi nawe ikakunyura ariko mu by'ukuri kuko ni wowe uza mbere yuko umukobwa anyurwa n'ibyo wambara. Umukobwa akunda umukungu uri class wambaye agatisi kawe ukambara jinsi yawe ukambara agakoti kawe. So ni ibintu binyura abakobwa cyane ku buryo abafite fiere yo kuvuga ati you know what ntabwo ari ngiye nzarota mbye ati dusohokane kubera niyo myambaro yawe arayibona mu by'ukuri bikamunyura cyane. So ni wambara neza umukobwa ntakabuza bizatuma akuzaho kuko ni ikintu gikurura cyane abakobwa iyo babonye wambaye neza. Ikindi kintu ni iyo ufite parfait nziza uhumura neza. Ahangaha ndashaka kugira ngo mvuge yuko hari igihe umuntu adakunda na parfait ariko mu by'ukuri uhorana isuku ku mubiri wawe kuko hari igihe hari abantu babaho mu by'ukuri batajya biyuhagira kenshi cyangwa buri munsi ugasanga kugira ngo wegere uwo muntu mu by'ukuri ushobora kuba ugendera nko kuri metero zizi kanaka kugira ngo ataza kuguhumurira nabi. So iyo wambaye neza ukisiga imibavu myiza ntakabuza ni ikintu umukobwa kimukurura mu by'ukuri akifuza kugira ngo abane nawe kubera yuko impumuro yawe imuguma mu mutima impumuro yawe imuguma kuri memoire. Umukobwa akunda umuhungu ugira isuku mu bwanwa, umuhungu ugira isuku mu nzara, umuhungu ugira isuku mu kanwa, akabrosa kabiri mu munsi, mu gitondo na nimugoroba. So ni ibintu bibakurura cyane kuko babona yuko ufite isuku ihagije. Akagira iminwa iri imeze neza. Akenshi abakobwa hari igihe ni bamwe na bamwe bakunda ko abasore babo bisiga kalabero ku munwa kubera yuko akenshi usanga iminwa yabo yumye. So iyo kuko se normal nabyo kuko iyo hari izuba umubiri wabo ni nk'umubiri wacu natwe. So iyo usanga iminwa yumye ugasanga uri kuganiriza umuntu. So akenshi bifuza yuko babona abahungu iminwa yabo
isa nkaho itumye yahindutse umweru ukoresheje labelo, hari za labelo nziza cyane z'abasore ukayicishaho, ni ibintu bibakurura cyane iyo babonye umuhungu ufite iminwa myiza. Abakobwa kandi bakunda umuhungu ugira romance idashira. Guys, hari igihe uharara umuntu ku nshuro ya mbere ukamwohereza ama text every time, ariko byageraho ngaho ukabona nkaho biri kugenda bimanuka buhoro. Abakobwa rero mu kintu kibakurura niyo babonye hari umuhungu mu by'ukuri ubitayeho buri munsi, waramutseho gute beautiful, wiriweho gute, urashaka ngo urashaka ngutwara ahangaha, urashaka nkugurira ikingiki, ukaba sweet, ukamukorera ama surprise atandukanye, ukamugurira ibintu uzi neza yuko yishimiye, yewe kabone yuko atarabizi, ukabimuzanira gusa. Ni ibintu bibashimisha to, ibyo ni ibintu bibashimisha kuko wabona yuko ufite ufite urukundo ruri deep muri wowe ushaka kugira ngo ubereke. So iyo umuhungu yerekanye ibintu nk'ibyo ngibyo ku mukobwa, nta kabuza biramukurura, uwo mukobwa akavuga ati you know what, ndagumana n'uyu musore kuko ndabona care yose arayifite, ari kuyima gatanu kuri gatanu. So romance igume ibeho, ntuzayigabanye n'umunsi n'umwe kuko ni ikintu n'ibanga rikoreshwa cyane ku bakobwa iyo bahitamo umuhungu ushaka ko bagumana nabo iteka ryose. Ikindi abakobwa bishimira umuhungu ukora siporo. Umuhungu ukora siporo ugasanga mu by'ukuri umubiri we iyo ubonye ukiri kure utari wanamwegera, ako kanya wifuza no kumenya izina ry'uwo muntu. Iyo ukora siporo nturegeze, ugasanga umubiri wawe kabisa umeze neza, urakeye. So niyo waba wambaye imyenda iyo ariyo yose, ukigaragaza muri iyo umubiri wawe ukigaragara, ukagaragara muri iyo myambaro uba wambaye, mu by'ukuri iyo umukobwa akubonye biramurenga. Reka mbahe story ntoya uburyo nahuye n'umugabo wanjye. Rimwe bwa mbere nkimubona nyine, namubonye ari umuhungu uhagaze neza mu by'ukuri ku buryo umureba ukavuga uti my god, ndifuza kugira ngo menyane n'uyu muntu cyane. So naramubonye rero ariyo nshuro ya mbere, nari ndi muri etage ya kabiri, mu by'ukuri narirukanse kuko naravuze ni wow, uriya mubiri mbonye uturutse hehe, uriya mubiri mbo. Ntago twabanaga kenshi kuko yari ari mu mahanga, so ndi mu Rwanda, aje rero mbonye uburyo akora siporo, mbonye umubiri we, guys ntago byahise bituma nkora mu nganzo. Mu by'ukuri ntabwo ndi umuririmbyi, ariko byatumye nkora mu nganzo muririmbira indirimbo nziza, ndaza kuyisiga ahangaha kugira ngo muze kuyireba muyumve uburyo namuteye umutoma, kubera ko nabonye umubiri we warankuruye cyane, numva ndabinezerewe ku buryo na n'ubu kandi ntiyari yabivaho, na n'ubu aracyakora siporo, afite umubiri uhagaze neza, which mbimushimira cyane, kandi nanjye akaba binteramo courage bigatuma nanjye nkora siporo kenshi. So nukora siporo nta kabuza yuko abakobwa nibakubona, abakobwa nibakubona bizatuma bakuzaho kenshi gashoboka, kubera yuko umubiri wawe ubuhagaze neza. Ikintu cya nyuma ngiye kuvugaho, abakobwa bakururwa cyane n'amafaranga. Guys, ndabizi ko benshi murantera amabuye, ariko ngomba kubivuga, iyo umukobwa akurebye udafite cash ni ikibazo gikomeye. So ugomba kuba ufite amafaranga, kubera yuko ndabaha why abakobwa bakunda amafaranga cyane. So abakobwa bakunda amafaranga kuko mu by'ukuri mu mitwe yabo nta kindi kiba kirimo uretse gutangira gupanga niki kiraza gukurikira nyuma y'uyu mubano. Akenshi rero iyo batangiye gutekereza ibyo ngibyo, mu by'ukuri abahungu mugomba kwivanamo ikintu mu mutwe cyo kuvuga muti dukunda amafaranga, abakobwa bakunda amafaranga. Abakobwa baba batekereza mu by'ukuri famiye yabo. So famiye, uwo muhungu najya kurongora uwo mukobwa, nibabana
ayo mafaranga uwo muhungu afite azatunga urugo, azatunga uwo mukobwa, azatunga famiye. Kandi no mu muco wacu niko bimeze kabisa. Iyo ufite amafaranga ni wowe ugomba gushugurikira urugo. Ntibivuze ko abakobwa nabo bakwicara ntibakore, ariko mu by'ukuri umugabo ni wo fondasiyo y'urugo. So, iyo rero abakobwa ubona yuko babanza kureba icyo kintu, kuko ari cyo cya mbere gikomeye cyane, nuko baba bakeneye kumenya yuko ese nubarongora ukabashyira mu rugo, uri capable yo kubatunga, uri capable yo gushyira ibiryo ku meza, uri capable yo kugurira abana amakayi, uri capable yo gutwara abana muri vacation. So ibyo byose barabireba, kubera yuko biri ngombwa cyane, kuko nta mukobwa uzi hagurutsa ngo agiye ku muhungu azi neza ko atari capable yo kuzamutunga ndetse atunge n'abana be. So ni byiza rero gukora cyane, ukabanza ukiteganyiriza kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi nufata umwanzuro wo kuvuga uti ngiye gushaka urugo, uzawufite icyo ushaka kubatungisha, kuko mu by'ukuri nicyo kintu cya mbere usanga ingo z'ubu ngubu zipfa, iyo usanga nta muhungu ufite amafaranga ahagije cyangwa se umukobwa ufite amafaranga ahagije iyo gutunga urugo rwawe. Nibyo ngibyo rero nagira ngo mbagezeho uyu munsi, kandi nizere yuko hari uwo birafasha. Niba bigufashije ntiwibagirwe kumpa thumbs up. Ikindi niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel yacu, ntiwibagirwe kusubscribinga, kandi wibuke uclicking ako kazogera kaba kari aho hasi niba wakoze subscribe, cyangwa se niba ukiri uri usanzwe n'ubundi. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.